tubahaye ikaze kuri site ya Gakenke mu karere ka Gakenke ni mu majyaruguru y'u Rwanda. Akaba ari nawo munsi wa nyuma wo gusoza ibikorwa byo kwiyamamaza muri iyi ntara y'amajyaruguru y'u Rwanda. Twahageze muri iki gitondo kugira ngo tubakurikiranire igikorwa cyo kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi ku mwanya w'umukuru w'igihugu Paul Kagame, aho turi buze kuganira n'abaturage batandukanye kugira ngo twumve impamvu abazinduye zatumye babyuka ijoro baje kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi. kukugira bitakwigira ni gahunda ya gutira umuhundu yerekure mu gusangira singucure umuvandimwe rudasuga Kagame Paul intwari yacu norikanje ishema ryacu Kagame Paul ndashyikirwa nibyo twije tuyeje ku byinshi urabona abaturage kurwangananga wowe ubwawe izo leta kushaka ko barazibonye cyangwa barazibayemo ngewe itandukaniro rihari itandukaniro rihari ni uko kera bahezaga abantu bamwe bagatandukanya abantu bakabakandaka ngo ni umututsi undi ngo ni umutwa undi ngo ni umuhutu, ariko nyine Kagame yabikuyeho twese turi umunyarwanda turi umuntu umwe. Hanyuma uyu munsi hari igikorwa cy'iterambere umaze kugeraho? Ngewe mfite ibiterambere byinshi yangejejeho. Ngewe bampaye inka yagira inka, ubu nanyweye amata abana banjye bameze neza. Ikindi abana banjye